Icyerekezo TV, inkuru zicukumbuye kandi zinogeye amatwi. Bakurikiye Icyerekezo TV rero muri aka kanya turi kuri stade ya Huye ari kubera MTN Zihirwe. Turi kuri stade ya Huye muri aka kanya rero turi kumwe n'umwana w'umukobwa turagira ngo tuganire nawe ari gushaka kwinica cyane nawe n'umwana ufite impano yo kuririmba. Muri aka kanya rero reka tuganire nawe aratangira yibwira bakurikiye Icyerekezo TV. Ego amasina yanjye nitwa Ingabire Naome, amasina y'ubuhanzi nitwa Nice and Hope. Nkaba nkunda kuririmba indirimbo za gakondo, indirimbo z'isi, indirimbo z'Imana ndetse n'indirimbo zisanzwe z'ubukwe. Aha nkaba nifuje kuvugira Icyerekezo, Icyerekezo TV. Nkaba nishimiye kubabona kandi nkaba nshaka kwinica cyane. Kwinica ndagira ngo azamfashe mu bihangano byanjye. Nkaba ndi umusizi kandi ndagira ngo kwinica azamfashe impano yanjye izamuke. Mbega tugusanze uri gushaka kwinica cyane, wamubonye kuri stage none wabuze amahoro. Mbega ni iki ushaka ko yagufasha? Kwinica ndashaka ko amfasha kuzamura umuzika wanjye kubera ko uracyari hasi kandi urakunzwe. Kubera ko amarushanwa yose nagiyemo naratsinze, barambwira ngo nzashaka umuhanzi anzamura amfashe. Kuri ubu ufite indirimbo zingahe zimaze gukora? Mfite indirimbo 25 zitandukanye. Izo umaze gukora muri studio ni zingahe? Izo umaze gukora muri studio, I'm poor student and my family are poverty. Then this case it don't help, my family don't help in my talent because of it. Uri umunyeshuri wiga mu wa kangahe? Niga mu wa kabiri secondaire. Wiga mu wa kabiri secondaire. Mbega intego yawe ni iyihe muri muzika? Intego yanjye kuri muzika ndashaka ko nzakiza ababyeyi banjye, noneho nkabazamura nkabashyira ku ntera ndende, wenda iyo bariho ntabwo nshimishije kandi nanjye nkamenyekana nk'abandi bahanzi. Nuhura na kwinica uramubwira iki? Nimuhura na kwinica ndamubwira azamfashe kuzamura muzika wanjye. Naome waturirimbira akaririmbo, wenda mu ndirimbo ujye uririmba indirimbo y'ubukwe se cyangwa mbwira iyo ushaka? Wowe iyo wumva ukunda mu ndirimbo zawe? Ndagukunda cyane, ndakubwira nezerewe, ndagutekereza muri njye, ndakubwira amagambo meza, amagambo atuma uryama neza, ni njye mfura y'imfuruka y'isaso ryawe. Ngaho ugira icyo ubwira abakurikiye Icyerekezo TV? Ikintu nashishikariza abantu bakurikiye Icyerekezo TV cyane cyane abari n'ingimbi, ndagira ngo mbabwire bakomeze bashishikare nabo gushaka uwabafasha abatishoboye, kandi abishoboye banafite ubushobozi bazajye babikora babifitemo ubushake, bafite na confidence. Urakoze cyane.